ariko zuwe uriya mugabo n'uyu mugore ubwo amaherezo biza kugendekera bite mama nabye azamenya uriya mugabo bimfashemo tumukura amafaranga n'umukire Na gushidikanya ko iyi filme iri muri filme nziza zisohotse uyu mwaka bigaruka filme ni filme nziza cyane isohotse vuba aho kiriya kigabo nibuzi neza ko gifite akantu reka gititize nkikamba kambishe kigendeshe n'amaguru nubwo gifite imodoka urabaze kumfasha mama bibera isomo abagabo bose bagenda kutwana nkamwe kandi bafite abagore ni filme ivuga ku mwana na nyina bashaka kurya umugabo amafaranga kubera guca umugore w'inyuma akaza agatereta umwana miliyoni uzinzane ni wanga ndabivuga umugore wawe abimenye umusibezo ejo none zabone magana ye chaho se kwigeze kwa komine Kurikira iyi filme kuko kugisura hariho episode ya mbere kugeza kuri episode ya karindwi jya kuri YouTube channel yitwa Bigaruka Series niho iyi filme iri guca Naguye nyibagirwa uko byagenda kose ndi mama wewe nawe ugashaka kunyibagirwa icyo kicyibagirwa bigumye gukinjira mu mutwe oya ndabizi ko nyina umwanzi urumva neza nanyina umwanzi umwana utwite wa William ni uha gaciro ariko wagireka aho ugomba kumenya ko uwo wakagombye guha gaciro ari uriya wavutse ehe uriho wariho nyina mbere yakurega urumva ariko uko byagenda kose ehe kandi bose nabanje bitumana ndashaka no kuvuga nawe sibyo dewe tumva mbabarira wishaka kugira ibibazo bisanzwe ngo turyane suhubuka nozahubagurike wowe na pasite kurimba wowe ndi wamwe yamacupa aba imiriki imbaraga ni nkeya ngambwira usezahubuke nuzahubagurike gute se uzagende gake gake eh kugira ngo atazagucisha mijisho cya bigambo wa mugore yirwa amubwira Cyabigambo. Ako nta mpamvu zo gucika intege. Nta munsi kinyuma kigeze gitsinda ukuri. Ndakora iki kugira ngo Betty ave mu mutego wa Tony? SEKIBI weee kugira ngo Betty ave mu mutego wa Tony mana we Betty arababaje yanyu hano mu rwakazi biragenda nacyo ya akazi boss agenda uruhuke nzakubwira kabisa maze kuruhuka ibyo mu rugo byose nzabikubwira eh ahubwo se mwe safari yagenze neza patron eh safari yagenze neza nacyo bana ngo nakwakiriza aba nakwakiriza ibibazo utari waruhuka ibyo mu rugo byose nzabikubwira vraiment uko byagenze nta kibazo ariko ntuzagira ikibazo nje ku munsi wejo nzaba namaze kuruhuka uzafunga kumbwira ikibazo kitaragenze neza cyose nzakubwira ariko na deo nabyo ni danje Adeo nacyo ni ikindi kibazo gikomeye. Ibibazo bya Deo byajemo ntari se. Nzakubwira boss ntabwo nshaka kwakiriza ibibazo. Okay. Sawa. Ejo mu gitondo mbere uko njya mu kazi tuzabanza tuvugane, sibyo? Nta kibazo rwose tuzabanza tuvugane. Wow. Wa siri hata. Ayo kebe. Ni sawa ke ni sawa. Ayo kebe. Yes. Shamiti. Nete. Yes. Bite se. Eh. So, how is my baby? Yeah, good. Oh my God. Daddy, baby, wake up. Daddy's back. Daddy's back. Wow. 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 Daddy's back. Wow.
Uyu mwana ari mu ndarumva. Wow, uzikuno se neza cyane. Oh my god, bina ningo kumbuye cyane ushaka kubyumva. Umva ndanje nuko none se mfasha nyine ngo ngera hasi nyiva hangaha. Umva nyine ngukiye kuza kuwatinze. Amaze yari mu nzira, nari ndi mu nzira kuko sinaguze ibintu by'ingendo wowe. Kugira kuri airport ukanza gukora check up. Tutanurise. Umva ko ari kuba ari watinze cyane. Na ni ama check up ni za jam zo muhanda. Ariko nagomba kuhagera. By promise you to come today. I have many things here. Uri pastor ntabwo yibeshye ariko gute ubundi nge hari ibintu mba ntiyumvisha gute uri pastor ugakorana n'umuntu umeze kuri ya ukagendana nawe mbese akabishuti yawe bishoboka bite ariko tone uramuzi cyangwa tone turaziranye cyane rwose uramuzi okay uri yareho no kutabizi ntatwe twahamagariwe gukora ubutumwa bwiza tuna ubwira abantu muri rusange imana ntabanga abanyabyaha ahubwo imana ashaka abanyabyaha kugira ngo yavane muri byaha barimo byaba basi nanjye ni mugo rwego negereza Tony kugira ngo mbashe kumuhindura aho umuntu imana yifuza kandi tafite tuvuge ko yahindutse ari mu nzira ako tonoza ibintu yankoreye ntabwo byoroshye wenda reka twitwe ko wetwa wenda witwa pastor da uri pastor ntabwo nitwa niko ndi pastor yego ntabwo ariko ndi okay tubireke reka renge nkubwize ukuri uriya muhungu witwa Tony niba ari n'inama niba urimo namuhindura namwigisha iryo jambo ry'Imana simbizi njyewe gusa sinzi ko azanahinduka bitewe n'uko muzi Tony uri yubona mugendana witwa Karenshuti yawe urimo kwigisha ijambo ry'Imana ndaguteze yombi si uko munsi nazaga nk'abasanga muri kumwe ari ninjoro Tony ni umuhemu yanteye inda aragenda njye ndabizi mbiziho rwose amaze kugenda Tony ureko nari umugome anterinda aranta mu rugi wacu barantererana baranyanga bankura mu muryango urumva mbese mba nk'ikivume mu muryango nk'igicibwa narakugendeye nkarara mu muhanda nkaburaho ndara yewe hari n'igihe ari ahantu nari ndimo njya ku nshuti yanjye tuziranye nca ahantu mu gishanga buranyirana ndara mu gishanga yego ariko se naraburaye narabwiriwe kubera ndetone kuko ibyo byose iyo bitaza kubaho ntago mu rugi wacu baba baranyanze se nibaza aho ngaho cyo mise nibaza tone ibyo yakoze ni ukubera nta kintu yari ariho nta mafaranga yari afite cyangwa ni wa mutungo usangamo Tony namubonaga mbere ari umuntu muzima wagira n'icyo kumarira ariko natunguwe no kubona biriya byose bibayeho nkabona nta kintu Maria aranantaye biriya byose bibayeho ntago nari mbizi ko bizabaho ibyo byose waciyemo si ubwo wari uzi Imana gusa uko yari utasengaga gusa iyo mpamvu Imana impamvu ikaba iri iyo ngiyo yuko ntazi Imana usenga Imana nta kintu kimwe cyakujegeza ngiye burana Imana yari nzi nanjye nyizi urumva narayisengaga ubwo rero sinzi impamvu mbwira ibyo ngibyo ahubwo niba wigisha uzagende wigishe Tony ubugome muziho ahinduke rwose nakubeshye ubundi byo ndimo inzira narayitangiye kandi nigeze kure reka nkubwize ukuri pastor uriya muhungu nahinduka nanje naho wenda nacaga ku ruhande nkagira buryo nzahinduka ariko icyo nzi neza ni ukuri ya munga atazahinduka kwavuze byinshi ahubwo nkubaze none se duherukana umbwira ngo murajya mu buyobozi ngo kumureka byarangiye gute nari kumuhereza se jyewe twaragiye iwe barahanyereka icyo ni cya mbere amaze kuhanyereka naje kumujyana mu buyobozi maze kumujyana mu buyobozi yaje kuvuga ko azagiye yishyura amafaranga 50,000 ku kwezi ariko nshuti nubwo yabimbwiye
ntago nakwemera ko Toni rwose azayama. Kubera iki kandi? Mba numva muri make bitewe n'ibyo ankoreye. Kubyakira byarananiye. Ntago mbizi. Gusa nimbona bikunze it's okay. Ntago inama. Ntagire wenyine nabo mpaye inama kandi kamufasha mu buzima bwa buri munsi. Uriya Toni nk'uko usanzwe umuntu nk'uko amumbwiye agenda ahinduka. Kufye kintu yarakeme akagubwira ngo reka nsinye nemere gutanga amafaranga runaka. Icyo kintu kimubahe nawe ukisha make. Ukomeze kumukanika. Kime yarakeme. Sibyo? Aha. Hey, ndareka ngemere kwera kuri pasteri. Ntabwo ari kuri pasteri ahubwo nawe ugomba gushyira mu nyirabwenge. Uko usanzwe umuntu icyo kintu nyirabwenge zanje. N'ukuntu umuntu umuze. Ntago nemera yuko Toni yabikora. Sha rero murenze. Nkuko naherekana nikubwira umuntu aba yarahuye na byinshi cyane cyane nyine nkuko nabikubwiye n'ugustragoringa ibintu byose ni ugutuza yaratuza amara gutuza kandi nanone ukwiremamo icyizere kuko hari byinshi biba byarahangayikishije umuntu uzi si ikintu cya mbere kimvuna aka gakino ndi kwinjiramo ubundi nawe narabihagaritse pe ibintu byo kwitwa ngo gukundana kongera kugira relationship n'umuhungu irambye nabi cyari cyaraguteye kubihagarika se nabibabariyemo cyane cyane ariko bishoboka ku buryo nari narafashe umwanzuro ko hehe no kuzongera gukunda ko ntandukanye nabyo akubiswe birenze no gukubitwa ariko wowe ko tugenda tuganira iminsi tugenda tumarana bigenda biza pe cyane ariko cyane ndagukunda cyane okay ariko mu rukundo umuntu agenda ahuramo na byinshi nibyo nakubwiye nakundanye n'umuhungu nakundanye n'umuhungu pe turakundana cyane tugera no muri cya gihe cyo kubana umugore n'umugabo turapanga ibintu by'uko byose turabipanga tugera muri cya gihe cyo kujya kunyereka mu miryango y'iwabo ariko yari wa muhungu wakoranijwe n'umuryango we abakunda ari gutya mbese bameze gutya nta kintu na kimwe yakora batamuhaye uburenganzira n'ubwanga yagenderaga ku buryo ababyeyi bamubwira cyangwa se bene wabo cyane cyane ariko wowe ikintu nagukunda ni uko ari byo uri kugenda wiyambura ba bandi ukabareka nubwo bafite imbaraga zikomeye ndewe naka ari gaciwe itariki nawe ariko nanone bizaza gahora gahora igihe cyarageze biba ngombwa ko ajya kunyereka iwabo twarabipanze turabiganira dupresiza n'umunsi turawemeranwa icyo gihe kigeze twaragiye tugeze iwabo pe ariko nahahuriyeyo n'ibibi numva ni shitani nahuranye na shitani zigenda babi se bivugwa babi barakwamagana se bonye niba banyamagana basi bikagera inzira umuntu yari yagusuzugura mwicaranye aho ngaho witwa ngo ugiye kuba mukazana nabo bagiye kuba bamabukwe na badatabuka narababaye mure byarambabaje none nareba icyambabaje kurushaho nkana umuhungu ntacyo bimubwiye kubona nyine araho nibimufasheho nyine aho ukana arasa nk'ushyigikiye ibyo bari gukora ntabwo wari umusore ubundi umusore umwenda akashobora kukubwira akubwira ati okay uzazi wacu ariko hari ukuntu bitwara niba ubona bitagenze neza uzabyakire ntabyo yambwiye byibuze akabanza akagutegurana mbere wapi ntabyo yambwiye njye ngira umuteguro rero ntabyo yambwiye gusa nagiye mbigwamo gusa singe nasengaga mutima mpano mfashe mbone mpagurutse ahangaha mbone ngenda singe yabonye mpamvu kuva ubwo twese dutandukana mutavuga ndasinye ikitwa gukunda nicake nzibere mansere ariko sinzi ukuntu byaje ariko I think ntekereza ko ari byiza nanjye nabikunze cyane n'ukuri nanjye ndabyishimira okay bw'inzira wenda ihari yo kuza kandi nanjye plan hari muri gahunda yifuza kugenda kwereka umusaza kareba murumuna wanjye sinaho ngira ngo nayamukubwira waramubwira ikidebire njye ndi honnete communicator sibyo ndashobora gukubeshya na gitoya ibaze nongeye guhura n'iyo story
Nge uko byagenda kose nafashe icyemezo. Avuga ati uyu mwana. Bakavuga bati ntitubishaka. Uko byagenda kose nababwira ngo simwe muzanyubakira inzira ni yange. Ntimuzankurikire muri iyi nzira ariko ngenda yikomeje. Nizere kuzarinda isezerano ryawe. Imini ijambo ryawe, sorry. Oya ndigomba kuririnda. Ngomba kuririnda guko ibyo niyemeje ku nibyinshi cyane, sibyo? Ibyo niyemeje ni byinshi gusa kwa bivugaga isinzi imbogamizi wari kumbwira ibirimo. Nuko nyine kuba umuntu yarahuye n'ibyo bikomere bijye bitandukanye n'iyo miryango iba yarakomerekeje umuntu, nkahita nibwira ko nundi nakundana nawe ko nazahura n'iyo situation. Iyo nta kibazo ahubwo ngira nkuko twari twabiganiriye. Sechiwi, sechiwi wey, warame muchiye. Narimbaye onuje, n'umuryango wanje. Narubahwaga, umuryango wanje. Warashe uransenya, urandimbuye. Sechiwi, sechiwi wey.